hari abadamu babiri muri bibiliya bajya bantungura umutima wanjye nkumva uratigise. Umudamu wa mbere ni umudamu witwa Rahabu wari wakoraga umugabo wo kwicuruza. Byonyine ntacyakoze, ntibatubwira abo yanduje, ntibatubwira abo yahemukiye, ngo ariko ngabonye abantu binjiye muri Yeriko. Aravuga ati aba bantu ntago bari mu bakiriya banjye. Biragatsindwa ku inda yakubona nk'umukiriya, uri umugabo ni ikintu kibi. Murabyumva ariko yemwe. Ntakubona nk'umukristo ngo arabitegereza abona amavuta bariho ntabwo bari mu bakiriya bi. Ngahubwo arabahisha. Nukuri nyamubwira abagabo bagenzi banjye nti umunsi ndaya kubonye nk'umukiriya. Uzaze tugusengere urapfuye. Umunsi umusore yakubonyemo indaya y'umukobwa urapfuye. Bajye bakubona kutandukanye, utuye i Nyamirambo, utuye mu migina, utuye muri karitsiye, mu kazarusenya hepfo yo kure, ariko babona uri umuntu udasanzwe aho hantu. Ngo haba bitegereza babonamo ikintu. Ngo arangije arabahisha, arabwira ati namenye amakuru, numvise ibyo Imana yakoze, ngenda abahisha. Nakunze ikintu kimwe. Ngo baje gusaka bashyira hejuru y'inzu. Ubundi iyo ushaka Imana ikuzamura, jya ushyira abantu hejuru yawe. Hano ashaka ko tubavuga batatuvuga, tubaririmbe bataturirimba, tubatera indabo badutera amabuye, ntabwo bishoboka. Haleluya. Ariko uzahitondere, biravuze ngo mu bwo cy'icyubahiro ngo umuntu ashyire imbere mugenzi we, hari igihe bagushyira imbere ndetse ugasanga bigendeye. Hari igihe ngo ku bw'icyubahiro umuntu ashyira imbere, ahindukira ugasanga wapi ntibahari. Hanyuma ngo abashyira hejuru y'inzu arangije. Ngo abatasi abaje kuhahiga bagiye, abahiga bagiye numanuke, arahabwira ati nubwo hano bakinze amarembo, ariko inyuma hano hari inzira ihari. Ahabwira ati nimva nimugaruka ntimuzampitane icyo mu ntwara. Baramubwira ngo nukuri tuzagutwara. Iri dirishya duciyemo, unyuzeyo, ushyiraho akagozi. Kandi bene wanyu bazakira kubera we, nta kindi akoze ntiyatuye, ahubwo yihuje n'amavuta. Yirinze gusebya no guteranya, ahubwo yihuje n'amavuta. Hari abantu benshi babura ibintu kubera kutihuza n'amavuta. Urumva ituro ryo kubanyuza mu idirishya yiyubakiye, niryo ryabaye n'inzira. Naramukunze. Burya Rahabu yinjiye mu gisekuru cya Yesu. Kandi ntihagiye gukizwa. Oya, kubera ko yihuje na nkunda undi mudamu witwa Rusi. Ndamukunda n'umutima wanjye wose, rwose ndamukunda cyane. Aho yabwiye nyirabukwe ngo winyingingira kugusiga. Winyinginga ntabyo nkora. Avuga ibintu bitatu, ariko igikomeye cyari kimwe. Ubwa mbere avuze ngo aho uzagwa niho nzagira gute. Icyo ntacyo cyari kimaze, ni ibisanzwe. Kabiri, akora ikindi kintu nacyo cyiza ariko kitari cyiza cyane. Aravuga ngo ubwoko bwawe, ubwo desha yikuye mu wamo wabo kazi, ariko asigarana ijambo rikomeye. Aravuga ngo Imana yawe, haleluya, haleluya, niyo izaba Imana. Nuko abantu bica karande ubundi. Cyuta kwihuza n'abantu basizwe, kwihuza n'abantu batagira umururumba, kwihuza n'abantu babohotse, kwihuza n'abantu buzuye umwuka wera, kwihuza n'abantu ufite icyerekezo kizima. Rero kwihuza rero na bishop wanyu ntabwo byantera ubwoba. Yose amavuta niho nyakomora buriya rero. Ahubwo nanjye buriya kera nzagira gutya mubone nzanye ituro. Buriya hari umunsi umwe nzabatungura ntabatumiye, ntanavuze mubone ndaje ndazamutse nti mwama kanya ngashima. Mubwiye ntakira amata mubyeyi. Kandi wowe nta ndengarukiye aho ngaho ni protokoli. Asifiwe Bwana. Nawe yinjira mu gisekuru cyane, ariko yavuze ngo Imana yawe niyo izaba Imana. Nzi ko isi nkurikira ikabibona. Hari umuntu umwe ntavuga mu gihugu arimo, yarambwiye ati ariko ibyo bintu uvuga nabibona gute. Ndamubwira numva rero ngiye kuzakoherereza Bibiliya. Nawe mubwira ibyo ari bukore akihagera. Ndamubwira nti nguhaye ibintu byose Imana yampaye ukwenga amafuti yanjye, kuko ntabwo ndi marayika ntuye mu isi. Murabyumva ariko yifuje kwigisha nkanje, ariko ntazifuza intege zanje. Rero hari utihuje n'amavuta. Nari mvuga icyo apostle asoba na apostle n'ubundi ntacyo bintwaye, uzawukamugere hakurya no hakuno hose isi ni yanyu yose. Ahubwo ikibazo ni wowe ukwiye kugera nuko utaragenda. Ntugakunde guhora bagutekera, nawe uzitekera inkono yawe ariko.
ndabivuga ndeba hirya ntabwo ndi buhare buriya uzi kumanutse ugasubira iwanyu hepfo nguta ariko mwaje mukahande bakombaye serire bigende bite ya noneho twihuse reka nisomere ijambo rindimo mubyeyi yavuze ngo si iryo jambo ni ry'Imana ngo cyangwa yarihinduye ntabwo yarihinduye gusa hari akantu yongereyemo haleluya haleluya ni munyemere twinjire mu mavuta aremereye ibi ndabikunda nagira ngo ushimire ku mugaragaro nisho mbashimire shimire reverend shimire pasteur shimire umuyobozi mukuru cyane buriya mwese mbashimire na mahirwe ku itariki ya mbere ubundi uyu mwanya ubari wabashumba bayishumbye bayobora uyu mwanya wari abantu banyira urugo ahanda aho twabaye keraho nta nundi muntu wakwigisha ni umubyeyi uvuga iby'umwaka rero kubana mwanyemereye nkaza reka mvuge ngo Imana ibampere umugisha naringiye ukora bikaba bya bindi bya gutya nibuka ko ariko byagenze fite ijambo rikomeye ni ijambo twasomye kare n'ubu ngiye gusubiramo ariko hari yongeramwe umurongo umwe gusa wonyine ku mugabo witwa Manowa ni ibice 13 ndumva ariho nibuka neza twasomye abacamanza ibice 13 nango numuro uhere ku murongo ariko kubera kamasaha ashaka gufatirana ninjira mu buhanuzi nkuko Imana yabumpaye ndiyumva twasoma umurongo wa 4 wonye naho ngaho aho yagize ikiganiro navuga ngo intego y'ijambo Imana yarayimpaye usibye ko ndi mu modoka nza yongeyeho nirindi ijambo ijambo ryambwiye ngo uwiteka agiye kuba biba cyo bita kugira gute imbuto biba ni imbuto nzima yatoranijwe Imana iragutoranije rero reka turabaye amagambo y'Imana hanyuma tuyaganireho umwanya muto cyane dusenga Imana mbashimira kandi n'ukuri gukiranuka ndakomeje biragoye ariko ndakomeje intambara zirakomeje kandi giye hari ukuntu maze kugira izindi mbaraga zishekeje zo mu buryo bw'Imana uko abantu bandushaho kundwanya ariko ndushaho kugira imbaraga ubundi bwinshi bw'abanzi ni ikimenyetso cy'imbaraga maze kugira kuki mutabyumvise ariko ubwinshi bw'abakurwanya ni ikimenyetso cy'imbaraga ufite hago mukumvise ubwinshi bw'abakurwanya ubwinshi bw'abakuvuga ni ikimenyetso cy'imbaraga ufite kandi abantu benshi ntabwo ibyo bintu babimenye ahubwo uri hina mwami baramvuze baranyishe barakada byo vuga ngo kweri mwami naha ngeze ku buryo na X na Y na Y Z bamvuga siko ndi cyamamare kaburi kansorinze kaburi imamye kaburi papye kabawuza uyu mwuka wera kuko ubwinshi bw'ibiguhagurukira none se ko mwatuye mu byaro inzi irimo ubusa harusigaye ikinze ko mutanyumva inzi irimo ubusa harusigaye ikinze ariko igipangu kiri nk'ibintu kamera abarinzi abazamu kuyicunsenyenge gucungira kubera ko hari ikintu rero kuba banzi bakurokutara amasende poyal kubuvugwa kubuzengurutswa n'imbaraga z'abagome kubuzengurutswa n'amagambo kubuzengurutswa n'induru ku bantu wamuzuraga uyu munsi yaguhagurukiraga ni ikimenyetso cyahugeze kandi cya kabiri ni ikimenyetso cyaho wenda kujya ni ikimenyetso cyaho wenda kujya kuko aho uzajya ntihasa naho uhagaze aho uzajya hatandukanye naho uhagaze igihe ugiye kurangara uhagaze ngo kuko bamvuga mbigenze gute murumva ngo ndacuruza ngabajura nyine bajura se baza nta bihari arabona hari umuntu ukinga inzu ya nyakatsi mwari mwamubona mwebwe njye Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kuko Imana igiye kubaha kubyara ku mugisha yabasezeranije yarangiza ikababiba urusaku rw'induru rwihorere ubundi modoka iza n'indi ntago imodoka iza n'ingorofani umwana azana n'undi ntabwo aza wenyine ibintu rero ni ibintu abantu barangariyemo bari muri vente yaho ngaho ngo urabona ngo kera ngiyo burya n'umuntu muhura ukanango no kubabaye ngo heruka kera disimeze gutyo ugiye utari ko ntago uri umwana mwiza wambwiye bwo kibyiza biri hehe hari umuntu ugusubiza twisomereje ijambo ry'Imana ibice yarandayazira rwose bajye bambwira ko Kanani hagendeka ibice 13 murongo wa kabiri ndumva reka dusome kugira ngo
murongo wa kane kugira ngo wa gatatu n'uwa kane ho twihuteho gakeya haravuga ngo wa gatatu marayika w'Uwiteka yereka uwo mugore aramubwira ati dore uri ingumba ntiwigeze kubyara ariko uzasama inda ubyare umwana w'umuhungu nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya Imana nishimwe cyane mbagireho umugisha dusimbukire mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya ntabwo ari Zakariya mwita Zekariya ubundi ndanahaza ariko washaka yahabona ngendano yo kujya bijya kungora ni bice 10 murongo w'icyenda haravuga ngo nzaba biba Zekariya nzaba biba mu mahanga mwahageze wahageze nasome cyane haganda bihagera vuga vusoma nta kibazo gira vuba vuba Zekariya ibice 10 murongo w'icyenda ravuze ngo nzaba biba mu mahanga bazanyibuka bari mu bihugu bya kure yego bazabana amahoro n'abana babo yego kandi bazagaruka amen Imana iguhe umugisha amen hita usoma n'ubundi muri hanganda bihuriza hamwe hita uhuza na n'ijambo ryiza cyane nkunda Hagayi bice 25 dusenge dusoma ijambo byo ndabihuriza mu ijambo rimwe gusa haravuga ngo nkuko nabasezeranije ubwami mu Egiputa umwuka wanjye akaba akiri muri mwe ntimugire ubwoba siko handitse Hagayi Hagayi haba kuki ni Hagayi mwabonye ni bice 25 Hagayi ibice 25 nihangane bavuze ngo nk'uko isezerano nasezeranye namwe riri mu gihe mwavaga muri Egiputa umwuka wanjye ukaba ari muri mwe ntimutinye ntimugire gute ntimutinye icyo ndi bugane byose ni kondisiyo niba umwuka akiri muri mwe ntimugire gute ijambo ro duhereyeho ni umugore ibiri itavuga nimumvugire ngo ni umugore ibiri itavuga ntabwo tuzi izina rye tuzi rya Manowa waruraho ariko abambere nabasobanuriye kuko burya ngira nabonekisha birangira icukumbura ngasoma mu rurimi rundi rutari ikinyarwanda rutari igiheburo cy'icyarameya ndetse ukimukira mu kigera cy'ugasoma haranditse ngo amwanga ngo Marayika aramubwira ngo dore uri ingumba itazigera ibyara no kuvuga muri uwo mugore nta kubyara kwari kurimo nuvuga ngo yari afite imyaka ikuze ariko kubyara ntikwari guhari kandi bagasobanura ko kitari ikibazo cy'umugore we ahubwo Manowa niwe utarabyaraga bitera Marayika gusanga umugore iyo urugo nta rubyaro bareba umugore kandi hari igihe umugore wababyara ariko umugabo atabyara ngo aramusanga urugo rurimwe ubukene bareba ku mugore muzarebe buri gihe Imana iramanuka ireba nyiri kibazo nimumvugire ngo ireba nyiri kibazo ireba nyiri kibazo ireba nyiri urubwe ireba agahinda yari afite ngo aramanuka aramusanga Marayika ubwe umugabo adahari umugabo ataricaye aramubwira ngo umva wari ingumba itabyara ahandi itazigera ibyara ariko uyu mwaka wa 2022 wewe wateraniye muri Shiro haleluya wowe urimo nkurikira hirya no hino hari ibyari byarabaye ingumba mu buzima bwawe aramubwira ngo uzabyara umwana w'umuhungu asifiwe Bwana ariko uzabyara umwana w'iki kandi byumvikane muri we ngo umudamu nta kibazo yari afite ariko yarageze mu myaka yo kubyara byararangiye yarahanaguye yarakuyeho wa mugani wa biki gihe avuga ati kubyara si ibyanjye ariko mbabwiza ukuri ibyo wavuze ko atari ibyawe nibyo bigiye kuba ibyawe satarame ibyo wavuze ko atari ibyawe nibyo bikuye kubibyawe arabwira ati ariko wirinde ijambo nyamukuru nakuzaniye Imana igukuyeho ubugumba si ubugumba bwo kutabyara umwana mu nyumve neza ubuzima bwa ubugumba business yari yaragumbashye
akazi kawe kari karagumbashye ibyo wakoraga ntibyabyaraga haraho winjiraga ntibyemere watera intambwe ntibikunde azikuwa ariko imana dukorera imana tuvuga imana turirimba imana ya bishop imana ya refera imana ya muri shiro imana ya muri korari imana ya israheli iravuga ngo uyu mwaka uzagira gute uzabyara vuga ngo nakire kubyara mu izina rya Yesu akira kubyara mu izina rya Yesu business yawe nibyare business yawe nibyare amashuri yawe nabyare abana bongere bige abana bongere bagere kure ohereza abandi bana muri Canada ohereza abandi bana mu gihugu cha kure aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara baguha kazindaro mushumba baguha kazindaro kare sebo muhereza kazindaro bivuge Navuze ngo hari ibintu si yo mwijima wundi itarera twemereye atari ibyacu eh nkomeze mvuge nuko wango nkabura nka chavewiti ikande banga ibisi byawe konosh ngo ntwayobaka wayigere imbere ngo rekara ngo birane iby'abakire byarukuri wari ingumba itazije hey Nago bari barabyibeshaho byari byo warebure ya mwana wa mubantu nguri ya se namunyura ngo burase namubona Mushumba komeza ariko nge nta kibazo ufite mbabarira mbagiye rwose urabizi ko nabahutse mu bimenyetso birenga ko nabahutse ndafashwa fatiraho nga hari ibintu ese hari amakaro agura aya nari ariko bigiye kukube yego lakose mane ariko bitakubereye muri 2021 uyo mwaka birakubereye mwiza birakubereye ihanorere birakubereye uyo mwaka nibyawe bisohore kubyara kubona byakire azo talabasikeri amasi nyamara mushumba ngenda bishop nuko iyo mikoro yishye imbere yawe mureke dukore ibikorwa bikome ngenda afashijwe buri swara umuntu ubwiye utari ko hari amakaro meza ngo yosayange 2012 zarongorwa ngo yango simbizi ngo abasore bari hese hari ukubwira ngo ariko ngo abasore rwa bazenguruka hanga abakobwa bacu bakoreye imana barongorwa ngo bahungurwa bazenguruka bazenguruka bambari ipantaro hano bagenda ugira ngo bari bagenda bakandagira mu magi gushyigira ngo Wah! Ah, hari Yesu we! Aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara. Hari amahirwe utabonaga, hari amahirwe abantu bari barakwambuye, hari amasezerano abantu batabonaga. Aramubwira ngo ari kuyu mwaka. Haleluya! Uzabyara. Uzabyara. Byara nziza. Tura mu nzi sobanutse. Hagarara hasobanutse. Ambara imyenda isobanutse ambara amasaha asobanutse yego injira mu cyubahiro cyawe profesor yesi yari yarakwambuye profesor man of god uzamure haleluya haleluya ngo tunywere icyayi he ngo kuri cosmos yarahari oya ni mariot ni mariot ni brother addison ese ngo gurira imyenda he ngo na nyabugogo makorombe Yeah! Aramubwira ngo wari ingumba itazigera ibyara, wari kuzakandagira mu matoka. Ariko itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere muri Shiro tuhagaza hano. Ukuntu isi kureba ngo bira ntago ari ibyawe. Shimere abas. Litaka ya baba tu. Andori arase. Tayaka. Oya nimwakire. Nimwakire umubyeyi arimo araduhanurira gye natuje. Yantumye ariko natuje Imana imwe yavugira muri we ntabwo navuga ari mavuga wapi Imana imbwiye ko iguhaye imodoka ndayakira eh ha imodoka uyu mwaka uzamamazwa haleluya Kanka mbwire ubundi bahantu nzibwari bunzanye wankahita nsona nkagira ngo nibyo ntekereje. Ubundi ndenje bwa kwimana guhe ndenge.
nibyo nakeneje none ho hanze binumvuga ibyo ngarotsa ngamubwire ko indege nyimuhaye yamaye yamaye hari abantu batatu bamaze kwacu ubwo bantuzi hano nanjye narindi iyo matabe twayo nahita bitwana apostle murakoze kumpa uburenganzira nukuri kirazira kikaziririzwa umuntu imana igiye kumuvugisha ukahita uvuga nayo ubukoze amakosa kandi lokota ya sinimahe katekosis foraya uwo muziki waburiye nshaka kuwubyina nge mushakira inkongomani nziza nubashaka kwizunguza ukuntu ariko muhere kuri rumba niho biryo umva aramubwira ngo ntiwari kuzabyara ntiwari kuzacuruza ntiwari kuziga ntiwari kuzatera imbere ntiwari kuzaberwa iminsi yarishize aramubwira ngo ari kuyu mwaka ugomba kugira ngo tuye kubyara suka kumutagashizemo mbonye kunuze ugaceka ariko haleluya ibyo umuryango utaguhaye imana irabiguhaye muri uno mwaka ibyo abantu bataguhaye imana irabiguhereje shiramo haleluya akira akira umugisha w'imana ku buzima bwawe Imana ni guhereza akira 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 umugambi w'Imana akira umugambi w'Imana akira birashoboka akira uratabawe akira urarengewe impaye kubyara vuga ngo imana impaye kubyara ibyanjye bisubiye mu murongo ibyanjye byakiriye byose aramubwira ngo yewe wa mugore we habwo wari uteze kuzabyara ntiwari kuzacuruza ntiwari kuziga ariko uyu mwaka iki uru ruhande iki mwaka utahase kandi bitubabwira nubitwara mu kwezi kwa kabiri rambangamije ndashaka muri ya minsi 10 numvise mu minsi 10 baguhamagara bari baragusuzuguye mu minsi 10 wongera uje kurangura mu minsi 10 wongera ubone umugisha mu minsi 10 Imana igutuze mu nzu yawe mu minsi 10 Imana iguhe icyerekezo twa ntabwo turindira mu kwezi kwa karindwi ahubwo kwezi kwa mbere lema ya sitere hari alabasen twasomye ijambo muri Zekariya nzababiba uriya mugore yatabyara ntiyari kuzagira ubundi munezero nzababiba mu gihugu kandi n'icyamahanga aya mahanga si Kongo si Zaire sahandi ahubwo ayo mahanga ni abaturanyi bawe batazi ikimana yakuvuzeho batazi uko Imana yasezeranye Imana yakuvuzeho batazi amahirwe akurimo batazi iyo mwavuganye abantu baguha iminsi Imana ikaguha umwaka abantu bavuga ngo ibyawe byararangiye Imana igakora ibitangaza abantu bakora ibintu byose bikagenda uko nguko reka twikomeze muri rasote zima hari abantu baje muri Kigali bavuganye n'Imana umuntu wese waje Kigali n'uwahavukiye akinjira muri Shiro yavuganye n'Imana abatazi ikimana mwavuganye aba nibo banyamahanga bawe
Yesu we. Yo. Nyakubaha Bishop ndimo numva ikirere cyafashwe. Kandi Imana yakifatiye. Kandi mwakiziritse n'injoro ntabwo ari uyu munsi. Mumaze igihe mwaraziritse ikirere. Kandi aha hantu mpagaze ndimo ndumva Imana imbwira ngo none hirahatuye. Nta wundi bayihamagara ngo igende. Hari ingumba zigiye kubyara. Hari abantu bagoye bagiye gutabarwa. Amavuta yinjiye mu masezerano. Mugisha w'Imana ukomeje kubana namwe. Reka nkubwize ukuri. Mvuga nk'umurevera none giye kuvuga nk'umurevera revera ndi ntamba base mvu ku Imana ivuze ku Imana ivugiye muri iteraniro giye kubona mbona aha gutyo igikarabiro kinini gikomeye Imana irangije mbwira ijambo rikomeye ndimo nigisha kuriya Imana irambwira ngo nahateretse amazi y'ubuzima. Haleluya. Gusa akantu kanteye ubwoba ni kamwe. Nuko abinjiye vuba bagiye kuzayanywaho kuruta mwe mwabanje kujyayo. Kuko mutamye byiza yuko amazi ateretse aha ngaha. Ni bya bindi. Muzi ko muri 22 hari abagiye guhera muri ni bya bindi abandi bagatabarwa. Ijwi rirambwira ngo mpateretse ikidendezi. Irongera rirambwira ngo uyu mwaka wa 2022, haleluya. Imana izamuye abantu mu buryo bw'ibitangaza. Kuko ngo mukivuga irimirumva. Mafuta. Aya setoria masando. Kambivuge nka mushumba pe. Ndimo mbyitegereza mbona Bishop arahagurutse. Ijwi rirambwira ngo ikiganza cy'iburyo cye kimwe gusa. Nta nubwo azongera gusenga ko nimuvuna ngo akarwara umutwe. Ni ukugira gutya ngo Uwiteka abikore gusa. Haleluya. Mafuta. Prophesy. Haleluya. Haleluya. Ibi ni Imana imbwiriye aha. Ntabwo ndi umutubuzi, ndi umusaza, sinshonje, sinabuze icyo ndya, ntabwo nje gucinya inkoro, ndimo ndadikuwa sandoterima. Prophesy. Areko tutasende zara misa. Prophesy. Ndagira ngo nisabire Bishop wacu ahaguruke nanyemerere. Mubwire ikintu Imana iravuze ngo ikiganza cyawe kizamure. Yego. Kunda gutanga ikiganza cy'Imana, icyo kiganza cy'Imana. Ko hari aba hari bagenzi bacu badafite amafuta. Ubundi leta yarabyoroje na COVID wagize gutya. Yisari cyangwa gutya bagakora. Sawa. Ibyo mvuga nda mfite umva twumvikane. Umusibe ejo nzafite anniversaire. Ninjiye mu myaka 56 nta kinyoma kindimo. Ubundi myaka yacu n'ubwo n'ubunyangamuga umva uko Uwiteka avuze. Icyo kiganza kirinda amabandi ataragera. Professor. Amabandi bagenzi bacu. Ngo afite amavuta. No. Kibime wakibonye ndakurahije ukuri Imana imbwira kuri iki kidendezi irambwira ngo uzajya uzamura ikiganza gutya gutya mafuta haleluya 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 ndagira ngo pasteur bagenzi bawe kuri mbabwira iki Imana imbwiye prophesy reka turi gusaza pasteur muhaguruka saba Imana irambwiye ngo mwakoze muvunika mwenyine ngari kumwukaje kwikorera andazanye inkone eshatu Umwuka wera jinkore shatu mu rusengero. Iya mbere ni igondo igarura abantu bagiye kuzerera. Ya kabiri ni kubita ibyonyi. Kubita ibyonyi tu. Kubita. Nganze kunyakira none se bakwakire kandi uri cyonyi. Iya gatatu. Professor. Umvugire ngo iya gatatu. Professor. Nabonaga ari inkoni iriho umutwe umeze nk'inshinge baragiye cyangwa inkuyo ngo mugenda muhungiza gutya gutya gutya. Ijwi rirambwiye ngo hari akayaga keza itanze, hari amahoro itanze. Professor. Hari uburyo bikoze, hari uburyo bizanyemo, nuko Imana. Professor. Hallelujah. Murakoze. Mafuta. Yakuba cyo kiganza. Kimane. Kiganza. Tujya mukabanga ndakubwira Imana.
hari igihe umuntu ahagarara iruhande rwa batari ukuzamura ahubwo ari ukumanura nihuse aravuga ijambo rikomeye yesu we mafuta sageze ngiye no gusoreza ahangaha buriya hari ibintu umuntu abayumva akwiye guceceka ko ndapfuye neza burundu hari igihe wigisha ukumva ubuze uburyo bitwara ariko Imana iravuze hallelujah kandi I'm telling you kamubwiza ukuri hari igihe twigisha ukanabwiriza hakaba n'igihe bikugora bitewe n'ikintu urimo reba dore Imana igiye kubabiba Imana irababibye kandi muzareba umuntu atera igishyimbo kimwe hakazamukaho ibingana gute urumwe ariko Imana igiye kugira mwinshi haleluya ikubiye hagati y'abanyamahanga haleluya ikubiye hagati y'abanyamahanga professor harabavuze ngo nturi hari kugiye kubaho professor yabwira ngo nzababiba haleluya namwe muzabana n'abana ba usibye turi hano mu Rwanda usikore nabandi bantu batuye hirya usanga umugore abakenye umugabo wa muri America ibyo Imana igiye kubikuraho Imana igahuza umuryango professor ubundi uyu ni umwaka wa connection hallelujah kuduhuza n'imiryango kuduhuza n'abadusize kuduhuza n'abari baradutaye kwibuka izina ryawe hallelujah bakibuka karitsi utuye bakibutsa umujyo utuye bakibutsa inzira uhagaze bakibuka yuko professor ababyeyi bagiye kwibukwa n'abana babo hallelujah ababyeyi bagiye kwibukwa n'abana babo hallelujah cyangwa igiye kwibuka bavandimwe umva ko ijwi ry'Imana riri kumbwira hallelujah professor irambwiye ngo igiye kukwibutsa abari barakwibagiye hallelujah icya kabiri ijwi ry'abarozi n'abagome bagiye kuzabura icyerekezo uhagazemo Imana iraguhishe Imana irakubumbatiye Imana iragucikiye Imana iraguhagurutse Imana irakurinze haleluya akira amavuta y'Imana haleluya akira gutabarwa haleluya Imana irakubibye mu izina haleluya mafuta arimo se nibindi nakabwiye umuntu umva ko witeka avuze ibi mbihariye hano Imana igiye gukora ibitangaza ha ibyo birahagije birahagije noneho twabonye ijambo ritubwira ngo niba uko nasezeranye namwe ndikunda mu cyongereza ngo if my spirit remains in you as I told you when you come out of Egypt don't afraid hezandoriyama niba mwuka w'Imana kiri muri wowe nkuko naguhaye isezerano kivuka umwuka akabatuye muri wowe ntutinye amadeni ntutinye haleluya ntutinye abagome ntutinye abagafa ntutinye abantu bose mafuta ahubwo haleluya sawa niba mwuka w'Imana kiri muri wowe nyakuba bishop n'icyo kibazo turahanura ariko umwuka w'Imana ntukiri muri bo iyo niyo condition marayika abwira umugore wa Manowa nubwa mbere nabonye Imana yinginga umuntu iramubwira ngo ndakwinginze wirinde ibisindisha wirinde vino kandi ntukanywa ntukarye icyanduye mwisi y'umwuka wirinde amagambo yo muri karitsiye wirinde amagambo y'abahanuzi bapfuye wirinde abantu bakubacu turatwika niba twika hazashya wipfa kwaduka kuba hanuzi ubonye utazi soko banywereyeho hari abakobwa bagumiwe hari abahungu banabasahungu baragumirwa harya hari abagore baranaye kugera ku ntego hari business zapfuye kubera ko bagiye kwihuza n'abahanuzi utazi amazi banywereyeho doririba irahari cyangwa ntabwo rihari irahari irahari cyangwa ntabwo rihari irahari cyangwa ntabwo rihari irahari ubuhanuzi cyangwa ntibuhari irahari Imana irahari cyangwa ntihari irahari hari cyo mwaburiye ahangaha haleluya kuki kuki abasenga muva ngo nabanye ngo ngo sharaga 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 ngo rangute
hantu bakubesha gusa ngo hari yaza kumpanurira kera muri 1993 duhuriye Kanombe nikuriye nk'imyenda y'akazi arambira turaho ntindaho ntambabaze ndacyakomeye ngo mvuko witeka vuze ngo centre de santé Kicukiro randikuruza kagira inkuru nkishiramo numve ngo TV yakari umusoro cyongera gaciro centre de santé ko nyizi randikuruza ko nyigenderamo ngo Imana inkunda gute ngo musore ngo niko ngo haguruka ndakumenye ngo haryo umusore ngo ndiwe Imana igukoreye ubukwe kuko atavuze mbere ataraguhagurutse mwaretse mukanwa ku isoko y'abahanuzi bazima. Hallelujah! Hallelujah! Icyo mvuze muracyumvise ariko hano hari ubuhanuzi cyangwa ntabwo buhari? Amavuta arahari cyangwa ntahari? Hari icyo mwaburiye muri uru rugo se? Hari isoko mutangwereye muri uru rugo se? Kuki ujya kusanga abantu banwigira? Oya ntakuzerera. Ndagira ngo nkubwire mushumba wanyu arabizi nta nimero y'umukristo ngira hano ukeretse ya Pastor Jackie nawe ugimpamagara ko nge ntabwo ndi umushumba wawe sindi n'umuhanuzi wawe iyo nje mba ndi munsi y'amavuta yawe akwihera nta nimero nzaguhamagara urampa cy'10 ndagushumbye urampa ituro ndagushumbye nzagushyingira nzakubatiza nzagusengera tuzahurira he no kugushyingura kush na haza se abwira uyu mugore ngo impamvu zabyara uzirinde abantu bazize kutirinda sinzi niba mbabangamiye ariko mu buzima ngendo imyaka mfite nabonye umuntu agira umuganga we akagira umukoresha siporo akagira n'umuntu umusengera umushumba umuyobora iyo ugize abashumba babiri urona iyo ugize abaganga babiri ntibemenya kuvura neza iyo ugize abagabo babiri abaganga ba siporo hari ukuvuna umugongo kandi uburwaye ariko intama za kino gihe zira abwira uyu mugore ngo se murandakariye kinwa cya muzee kinanuka semi wongo kabisa. Ndagira ngo nguhambirire muri ritorero nguhambirize umugozi w'umwuka wera unywere kuri ririba uko tureba kuri YouTube twigira gutya wapi tega amatwi mwumve inama nziza icyo tumva usanga abashumba ngo nta mavuta hari nese mavuta bashyire ku zuba ariko mwabayemo iyo umuntu avuye kuri toilette agakaraba muhereza amavuta atangwa n'igikotori baguha parufe urashaka parufe utarabanza no gukaraba mu ntoki Imana iramubwira azepe nge rwose ngiye kwigisha ndeba ku ruhande kwica amasaha kuko iki gika nta kivuze Imana yankubita tega kamoto yumbwiye ngo tega kamoto mtambwanye ntabwo ndi kabwera je niko mbasobanurira pe mubahano singe njya mu rugo rw'umuntu wari we wese ukaguha inyamaze akaguhana idoye wabura umwuka utiri kase pase irabikoze kandi ntabyikoze ibiki ikoze ibiki Imana yambwiye muri iri jwi ry'umugore ngo mbabwire ngo mwirinde ibisindisha. Irinde iki? Aro, wese wagiye muri korali shanje ndumva nta mwuka mfite kandi baranandemerera. Nibakuremerera atura hasi wiruke je ntago bandemereye. Nta muntu ukorera Imana mu ikipe. Ahubwo ukorera mu ikipe ari ukorera Imana ku giti cyawe. Aramubwira ngo wirinde ibisindisha byose n'ikisindisha. Hanze hari ubuhanuzi busindisha. Zana amafaranga nguhandi. Akaba yakubise iposha ati bi. Wahamagara telefone akakwihorera. Ariko icyo yamize yakimize. Ariko nta yindi mpamvu yabiteye. Nuko Imana mwe mbabwire ngo muri Yesaya harasobanura ngo ngiye iyo mujya mwe Egiputa kugisha inama mu Isiraheli nta mana iriyo. Ngo rega farao ngo niki ngo numuntu
ngo ni farashize ngo nta mwuka zigira bifuze ngo amavuta agaciro icyubahiro kugira ngo usamiyonda kugira ngo wigire imbere ngikidendeze mwari komeye amashyi ko muryanze iyo jambo nuko rwose ko aramubwira ngo kandi wirinde kurya ikintu gihumanye kintu kigize gute kuko uwo mwana azavuka azaba akomeye ibyo Imana igiye guha birakomeye irinda kurya ibintu bihumanye ibintu bigize gute simvuga akabenzi uko abagatwara ni benshi n'abakarya ni benshi ahubwo mu isi y'umwuka bivuze iki hari ibintu ubundi bidahumanye ariko wabikoraho bigahita bihumana rwose ni munyemerere ndi umusaza mbivuge nemye bivuge mpagaze hamwe nka pasitoro amavuta revera bivuge mushumba bivuge ejo mundi azaba arakanye guti KDR dogiteri revera ntambabaze amavuta muri teoloji aho ndi gukurikirana gushinga amatoro no kuyayobora no kujya inama mu byanjye n'ubukungu statistique y'itoro nibyo niga ubwizukuri icyacumi si umugisha nimusubiriremo ni umugisha iyo kiriye se kiba umugisha gihinduka iki rwose ntigihumanye murebe ukuntu mwahumanye mungana mutyo rero twemeranijwe ko icyacumi ari iki ni umuki iyo ukiriye ubwo urahumanye ndebera imifumo yose iri muri iyo nda yawe rero ndebera imifumo yose iri muri business yawe rero ariko muhumure haracyari hebyiringira impamvu adikusa mandotaye is locutas in dryer boniform pekuwa andos mpamvu ijambo ryaje no kugira ngo utangire ro premier nta muvumo kuriho babasi ituro ryishimwe ni umugisha cyangwa ari umuvumo ubundi ituro ryishimwe riza sukari kimana iba yakoze none se kuva wabaho nta kimana irakora uyishimisha umunwa gusa muzamure haleluya karindwi muko mubyinire gutya mbyine wabyinye mu ikofi yawe ko birimo buse birivuga iki ariko nta perezida wagabo baha ngaha arihe ngo musuhuze perezida ibiri yuzu ukuntu ivuga mu gitabo cyo kubara ngo abagabo bajye biyereka imana gatatu mu mwaka umwaka utashye ngo kandi ntibakaze imbokoboko uyu mwaka mwiyeretse imana gatatu hari icyo mwazanye se none se ubwo ntimwishe gahunda c'est la bible non bibiliya ni amahame ntabwo ari amagambo perezi haguruka aha ntabwo twongera kwakira haleluya umunazo imana iradutabara reka dore aha tugeze muri aho babagira bibiliya iravuga ngo shaka uze kureba mu kubara haranditse ngo nuko abagabo banyu bajye biyereka imana gatatu uko umwaka utashye ngo kandi ntibakaze mu nzu imbokoboko ntihagire ngo anareye muri telefone naribona perezi baraje muri venti demokora y'ikise kandi mwaraheze muri venti ye wari uzi impamvu imana itavuze abagore revera uzi impamvu iryo jambo ribarihandikire ngo abagabo bajye baza ntibakaze imbokoboko gata uko umwaka utashye abagabo bajye baza mu nzu yanjye gatatu ngo kandi ntibakaze imbokoboko si bibiliya se zirabwa se ngo akira afatashe kuzarandura kura ekado abagabo mwaribonye ndibahereza zirahari mwaririmo mwandagira ngo ndibasohota agira ngo ni ibipindi by'abantu nuko umwuka mfatiya ntatinda se kandi mwamutara kuza ntimwaje n'igihe mwaje mwaje imbokoboko kandi iryo ni iteraniro ry'abagabo aho hatinde ry'abagabo ryanditsemo gatatu
uko umwaka ugiye gushira babikora mu kwezi kwa 12 ku cyumweru cy'ambere nico hagati nica nyuma ya Noheli kandi ngo ntibazana urutwe rusa se mwaribuze ngo ndibabwira aho cyamwaribonye mwaribonye ntari hari ariho rirabura ariko narumiwe reka agende bashakire genza aho ryanditse shira makazi kindi bazanire Amahame y'Imana niko akora. Abagabo. Niwandika abagabo ndiba. Andika imbokoboko gusura tubabona. Kangahe? Baguha kazindaro uvuge. Ayiwe mwana. Kare nyabo. Ngaho tukiso kicye kigamba cyakatonda shiramo twumwe ravuga ngo uko umwaka utashye abagabo bo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'Uwiteka Imana yawe ibihe bitatu babonekere ahantu izatoranya ari hano muri Shiloh atoranya bayibonekere imbere mu minsi mikuru y'imitsima itasembuwe no mu minsi mikuru ikurikira amasaba atarindwi no mu minsi mikuru y'ingando ariko nibazaza ubusa imbere y'Uwiteka amen nibazaza iki none se mushumba revera abagabo mwaje kanga ariko baze oya bagomba kuza abanyewe ntabagore barimo nabagabo basabamba amapantaro n'amashati bagafunga karuvate bagasiga abagore mu rugo mukaza mugashimira Imana mwagabuye nta kazi mugira Imana yarabarinze gereza barinda amabusi barinda intambara mukavuga ibyiza Imana yakoze ngo bagasasa hasi Icyo gihe rero mugomba kuza hari bishop wanyu kuko nawe buriya ni umugabo mu bagabo kuko ni ushumbye itorero mukaza mukarambika ku birenge Jampo cyo mwaragikoze ayo nama hama tuma dukira rero kabaye igicarire nagira ngo mbahugure murakoze soza babwira ijambo rimwe anama hamera mvuga ngo kandi uzirinda igisindisha cyose iyo ushima Imana n'ibyo Imana yakoze yarakoze uraceceka niho bitekereje hari ibintu ukora bikabikizira ariko ijambo ry'Imana ryansanze reka soze nkubwire ngo humura ntugire ubwoba tutya ntutinye usiyogope ntutinye ibyabaye byarabaye nagira ngo munyemere mu mashima yashi mushima Imana muvuze inkundo twakira umushumba wacu adusengere tukubwire ngo haracyari himyiringiro haracyari hamavuta kandi ibyo byose Imana yitoreye mu izina rya Yesu lekotarabasenemo mafuta professeur